Kerzi Leroy Sake, wa musore winga matsatari, winga karahabutaka, winga ku migabane itandukanye, umunyaburayi, umusirimu. Uyu musore ufite igihagararo, Imana yaramutana ziramutanaga, nimero 13 mu mugongo. Mikel Leroy Sake, terura katyusha, terura missile, terura missile. Aravuga ati: "Harya ni grenade, reka mbarasemo iyitwa grenade." Ubwo yuzuye, rasa katyusha. Uyu musore ukinira ikipe ya zira ya saba saba saba, rekura katyusha. Uyu musore ukinira ikipe ya zira kinana na Mutsinzi Yanze Jimmy, hagurutsa Stade Amahoro, tigisa Stade Amahoro, shimisha His Excellence. Aravuga ati: "Kuza kwawe twaguhaye agaciro, twakubashye kandi mu mitima turanezerewe." Nawe nezerwa kandi wishime. Ishema ry'igihugu, ishema ry'urwatubyaye, baje n'imizi n'imiganda. Tanga ibyishimo, tanga weekend, tanga icyo bita spectacle, ambiance izira ambulance. Amavubi 1, Grenade bayirasaho za grenade 0. Hey! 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 Arizamukira gatoya Kwizera Jota mu kanya gato cyane. Jidro yari ashatse kongera kureba umuzamu, ariko biranga. Uyu musore atsinze igitego kabisa, yerekana ko akina i Burayi. Burya hari ugutsinda ibitego ukabona ko ari ibintu by'ibitego, yego byose biba ari ibitego, ariko hari igitego umuntu agutsinda cy'inyenyeri eshanu, igitego à 5 étoiles. Afashe umupira awurekura mu nkanka, umuzamu agize ngo ni za missile ziterwa na za ndege za Shahed, za drone z'Abanyayirani. Rekura bombe, umuzamu aravuga ati: "Ibinyuguri, induru ziravuga." Igitego cyiza cyane, ndibaza ko baramuka bahitamo nk'ibitego byiza muri izi FIFA Series, cyazaza mu bitego byiza. Cy'imoso ityaye, isize ikimuri imbere zabo. Amavubi biracyakomeye. Goal! Goal! Amavubi, Amavubi, Amavubi! Kwizera Jojea ndani. Bamwita Kwizera Jojea, aje mu ikipe y'igihugu ari mu bicu cyane, ari hejuru hejuru, ongera uti hejuru, mu bicu, mu bicu, ari nako Stade Amahoro tubona impamvu yubatswe, tubona impamvu abaturarwanda bakeneye ibyishimo, tubona impamvu ikwiriye kubonekamo spectacle nk'iyi. Ariko dore passe zimwe z'Abandrea Pirlo, dore passe talonnade z'Abazidane. Yitwa Biramahire Abeddy Christophe, agaragaza impamvu umutoza yamwizeye, agaragaza impamvu ari we watoranyijwe. Passe kamasukari, passe bon weekend, maze Kwizera Jojea kora contrôle à gauche magique, contrôle extraordinaire, maze areba neza cyane kuri premier poteau. Philippe Shadamirankeri, ryamisha, rambika, karagura, tereka ibyishimo mu Banyarwanda. Agira icyo bita gukavinga, imari igenda yihindukiza. Abazi imikwaju ya Roberto Carlos, nawe agenda yikavinga, igenda inyorosha, inyorosha, iruhukira mu mitima y'Abanyarwanda. Harakabaho u Rwanda, harakabaho Abanyarwanda, harakabaho His Excellency Paul Kagame ndetse n'umuryango we, barishima. Amavubi 2, ikipe ya Grenade 0. Half time ariko inoze, Axel. Yo bo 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 bo, nguku ku igice cya mbere cy'umukino kirangiye hano kuri Stade National Amahoro, ahangaha i Kigali. Ibirori bikomeye bya ruhago, ibyishimo. Amavubi arizamukiro, golo! From Majengo Rubavu to Kigali, Jidra. Bamwita Bizimana Djihad Djidro, ati ibitego 2 ntabwo bihagije, reka duterekemo n'ikindi. Mu maso y'abakunzi b'ikipe y'igihugu Amavubi, ibyishimo bijya mu bindi, ni ukuva mu bwiza tujya mu bundi. Aza imbere y'umukuru w'igihugu, aravuga ati kamajeshi salute, kamajeshi icyubahiro turakikugomba, kamajeshi ibyishimo bigutaheho. Abanyarwanda bararana ibyishimo bisendereye, ibyishimo byuzuye, akamwenyu kuri Haruna Niyonzima, ni nk'umubyeyi we, aravuga ati nkorera mu ngata kabisa, nanjye binteye ishema. Reba imari ya beza, arayikontora muri metero 35, ouverture du pied intérieur droit, areba neza cyane, deuxième poteau, ryamisha, arambika, garagura, vutura, ryamisha umuzamu Philippe Shadi. Abanyarwanda twese tujya mu bicu, mu bicu, ibyishimo bisendereye, 3 by'Amavubi ku busa bw'ikipe ya Grenade. Ikipe ya Grenada ijyana inkuru yo kuzabaraho mu birwa bya Karayibe, ijyana inkuru yo kuzabara n'abato bakazayimenya. Amavubi 3, Axel, biracyakomeza bataka. Djihad nanone yari yongeye ishoti riremereye cyane, umudamu, ishoti rya tari pasi riturutse kwa Rene, rambura ishoti rigendera ku byatsi nk'inzoka y'imbarabara, umuzamu Philip Chad araryama awukuramo. Amavubi mu isura Brezil, Amavubi atanga ibyishimo kabisa. Amavubi tupe raha, tupe raha. Wallahi raha. Imbere y'izamu cyagezemo, umusifuzi yazamuye. Gol! Hakimu Sahaba, Amavubi! Bamwita Hakimu Sahabo Fomarire mu gihugu cy'Ubufaransa, yikoza mu ikipe ya Standard de Liège mu gihugu cy'Ububirigi, ubu ari mu gihugu cy'Ubugereki. Ni igihugu gifite amateka menshi, cyanditse amateka mu bihe byo hambere. Yibereye muri AEK Athènes nyuma yo gukora urugendo rurerure, nyuma yo gukina umukino wa mbere muri AEK Athènes, komereza akazi Nyarugenge, arazasanga ibyishimo bisendereye mu Banyarwanda. Arangiza depozamo super sub. Umwe mu basore bafite ubwenge, skillful, magicien impeccable. Reba imari nawe afungura ikirenge, aravuga ati: "Mu majyepfo y'u Rwanda mumeze mute? Mu majyaruguru murishimye? Mu burengera bwaryo se muratuje? Mu burasira bwaryo atese rirarasa neza? Ndani mu murwa aho turi mu byishimo. FIFA Series, Abanyarwanda baranezerewe." Depozamo, shyira mu bice Abanyarwanda, shyira mu bice abenegihugu. Gahunda ni mu bicu, mu bicu. 1, 2, 3, 4, 4, 0, maze tukitahira. Kuri uyu munsi twizihiza isabukuru ya rutahizamu Sugira, iyi nsinzi nawe wayimutura, ni rutahizamu w'Abanyarwanda. Amavubi twari dukumbuye ibihe nk'ibi. 4 by'Amavubi ku busa bwa Grenada. Umutoza Constantine atangira neza akazi, kakagarukamo yemye. Hey! Amavubi.